No ye kuwa suza family nizere yuko mu meze neza cyane aho muherereye hose nanjye meze neza fasha umwanya mutoya ngira ngo mbashimire cyane abakoze subscribe kuri channel mbabwira nti mwarakoze cyane kandi nawe niba utari wabikora uri kureba iyi video uyu ni wo munsi ntugende utasubscribe inze kuri channel yacu uyu munsi rero ndagira ngo mbaganirize maje kugira amabaruwa menshi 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 cyane kandi nshimira abantu bose mu byukuri banyoherereza amabaruwa yanyu mukeneye yuko dutambutsa ibitekerezo byanyu kugira ngo societe yacu communauté yacu igire icyo iba gezaho nukuri narabibonye ndabashimira narabisomye icyari gisigaye gusa nuko ntegura video uyu munsi rero nahisemo video y'umuntu umwe bivuze yuko nabandi video zanyu nazo ndaza kuzicishaho ariko kuri ubu ngubu wa mbere niwe turaza guheraho okay uyu muntu rero watwandikiye yagize ati numukobwa w'imyaka 28 akaba atuye mu Rwanda ariko ku bw'umutekano we ntago ndavuga amazina cyangwa se nuwo bakundanye uyu munsi rero ndashaka kugira ngo mbagezeho igitekerezo cye kuko yakinsabye yuko nakigeza kuri channel mukagira icyo mumu byira kubera yuko afite impungenge nyinshi cyane ku buzima bwe kano kanya kubera ubuzima bw'urukundo yinjiyemo ariko bwawe umugoye kano kanya ntatindiye rero nagerageje kureba email ye ndavanamo ibintu biri important ndagerageza mbivuge muri makeya kugira ngo mwumve uko ibintu bimeze so ni umukobwa rero w'imyaka 28 akaba yarakundanye n'umusore ufite hafi imyaka 38 umukobwa yahuye n'uyu musore bahujwe n'umwe mu bacuti babo bagendana hafi n'uwo musore aza kubahuza kubera yuko umusore yamubwiye yuko akeneye umukobwa yuko yashyira mu mago baramenyana umukobwa aza kumenyana n'uwo muhungu biraramba mu by'ukuri umukobwa ajya mu rukundo bimwe bidasanzwe so yakomeje ambwira yuko yakundanye n'uyu muhungu igihe kingana nibura n'amezi 8 hafi 9 noneho umuhungu aza kumubwira yuko mu by'ukuri akeneye yuko bagira urugo so yakomeje ambwira ati bamaje kumvikana yuko bashaka kugira ngo babane umuhungu yazanye igitekerezo amubwira yuko akeneye kumwereka iwabo w'umuhungu babonye umukobwa basanze yuko badahuje stati yuko umuhungu atagomba gukundana n'umukobwa kubera yuko mu by'ukuri umuhungu yari yagerageje kubabwira ngo amateka y'iwabo w'umukobwa famiye y'umuhungu rero akomoka mu muryango ukize cyane umuhungu rero abyiye ababyeyi be uburyo umukobwa iwabo batishoboye mu by'ukuri ariko muri we akaba yumva yuko akeneye kugira ngo abane nawe ababyeyi rero bamaje kumwakira mu rugo baragenda barasangira baramubona ariko igitekerezo cy'uko babana mu by'ukuri ngo kirabagora cyane kucyakira ngo byaje kugera aho ngaho rero umukobwa arataha amaje gutaha umuhungu nawe asigara abwira ababyeyi ati mu by'ukuri uyu mukobwa niwe numva nkeneye niwe numva nshaka muri aba bantu bose tugendana so nyamuhungu rero amaje kuganiriza ababyeyi barabibona ariko ntago banyurwa kubera ko babonye umukobwa mu by'ukuri badahuje stati noneho icyakurikiyeho umuhungu kubera yuko asa nkaho nawe agenzurwa cyane n'ababyeyi be ngo byaje kugera aho ngaho aza gucikwa rimwe amaje gucikwa aragenda hari umucuti we wa kera bakundanaga ariko bitari bya cyane ngo bigeze kumenyana nawe bari muri secondaire so nyamuhungu nubwo yari ari mu rukundo n'uyu mukobwa asubira kuri wa mukobwa bakundanaga nawe mbere biza kurangira amuteye inda rero agira ubwoba bwinshi cyane ati noneho
sinzi icyo ndahingutsa imbere y'ababyeyi banjye, kuko n'ubundi uriya mukobwa wa mbere niwe bamunciyeho, n'uyu wa kabiri nayo nifuje nawe ndabona bamwanze kubera yuko akomoka mu bakene. Biza kurangira rero atumiye wa mukobwa aramubwira ati ndagushaka, nkeneye yuko duhura kuko mfite ikibazo nkeneye kugira ngo nkubyire. Ariko ngo kuri aha ngaha ntabwo yari yigeze abwira umukobwa ibyo ababyeyi be bamubwiye ku byerekeranye urukundo rwabo bombi. So byaje kugera rero aho ngaho umuhungu abwira umukobwa yuko amukeneye, yuko bajya ahantu hiherereye bakajya kuganira. Umukobwa rero aritegura by'ukuri kuko yari azi yuko nta gatotsi na kamwe kari hagati mu rukundo rwabo, ibintu byose byabaga neza hagati yabo bombi. Umukobwa aritegura n'umuhungu aritegura ngo byari nko muri weekend baragenda rero bahurira ahantu, ndumva yavuze hafi ku mazi. Bahuriye ku mazi rero umuhungu amubwiza ukuri ati rero mfite ikibazo gikomeye, naje gusubira kuri wa mukobwa twakundanaga nawe mbere, ngira ibyago rero nanamuteye inda. Umukobwa ararengwa, umukobwa aravuga ati ibi bintu ni ibicyo nzaniye, ko narinzi yuko hafi mu mezi 10 wambwiraga yuko tubanye kano kanya dushaka guhita dukora ubukwe, kandi nari nabikwemereye. Umuhungu rero ati ndagusabye imbabazi, ni wowe wa mbere mbibwiye, sinari nabibwira n'ababyeyi banjye, ndakwinginze mbabarira unyumve niba unkunda by'ukuri, umbwire yuko uranshyigikira muri iki kibazo mpuye nacyo. Umukobwa ngo yari amufitiye urukundo rwa rundi umuntu adashobora kuvuga. Umukobwa aramwemerera ati nta kibazo mu by'ukuri, kubera yuko urukundo rwanjye ngufitiye nta n'undi naruha utari wowe. Umukobwa aramwemerera ati niba wateye inda uwo mwana navuka nzamufata nzamurera, nanjye nimbyara abana bose bazajya hamwe. So, umuhungu arishima cyane kubera yuko abonye abyicyo kibazo umukobwa, kandi umukobwa akamwumva, kandi bari bamaze iminsi koko bakundana, murabyumva ayo mezi 8 hafi 10 bari bagezemo, urumva ko urukundo rwabo rwari rugeze ahantu haryoshye. Umuhungu ageze iwabo bagumya kumushyiraho pressure bamubwira ati imyaka 38 ugezeho hafi 40 turabona ukuze by'ukuri, dukeneye yuko utuvira mu rugo, urakuze umaje kugira amafaranga, igisigaye nuko nawe wuba ku rugo, dore tugeze ahantu hashaje, ni ngombwa yuko nawe utwerekana abuzukuru. Uwo muhungu rero arakugendera abwira wa mukobwa yuko ibintu niko bimeze iwabo, noneho arabyerura ati iwacu mu by'ukuri ntago bashaka yuko mbana nawe. Umukobwa agira ngo ahari ni ubwoba umuhungu yagize kubera cya kibazo cy'inda yateye, aramubwira ati you know nta kibazo, niba unafite umwana nzamufata, ariko mu by'ukuri ntumbwire yuko iwanyu bavuga amagambo nk'ayo ngayo kuko nabonye baranyakiriye neza. Umukobwa ngo yagiye nko muri koma ararwara mu by'ukuri, kubera yuko yababajwe no kubona yuko umuhungu yakunze, umuhungu yitangiye, yamwanze kandi atari we biturutseho. Yaje kugenda gute rero? Ibi bintu birababaje cyane. Umusore iwabo icyo bamukoreye, kuko basa nkaho ari we bamukoreraga buri kintu cyose, aho byaje kugera rero umusore ababyeyi be cyangwa se n'abaranga bo mu muryango we ngo barakugendeye bagushakira umukobwa w'umukire cyane, umukobwa ufite ibintu byose, umukobwa warangije ishuri, umukobwa mu by'ukuri ngo wari ufite buri kintu cyose. So umuhungu rero aritegura ati nuko nguko, dore maje gutera inda hanze ntago bizanshobokera, ikindi dore umukobwa twakundanaga nawe bamuteye utwatsi ntago bamushaka, nta zindi chance mfite nakora kano kanya, reka ngende njye gushaka uriya muntu ababyeyi banjye bamitiyemo. Umukobwa rero ntiyamenye ibiri kuba muri ako kanya, kubera yuko yaravuze ati kuko umuhungu yateye inda ibyo aribyo byose akeneye umwanya we wo kugira ngo aze kuruhuka. Umukobwa rero aragenda aratuza arababara, birangira aho ngaho. Umusore arakugendera atabyiye umukobwa n'ikintu na kimwe, yewe yanabihishe na wa mukobwa w'inshuti ye watumye bahura. Umuhungu rero arakugendera
afata inzira ajya gukora ubukwe bw'ibanga atabyiye wa mukobwa bakundanaga yuko afite ubundi bukwe. Ubukwe rero umunsi nyamukuru w'ubukwe, abantu benshi bitabiriye ubukwe, ibirori by'abantu babakire, murabyumva yuko byari byitezwe mu by'ukuri. Bigeze aho ngaho rero umuhungu afata inzira ajya mu bukwe, agiye gukora ubukwe n'ababyeyi be na famiye yose ngo baritegura uko bashoboye kose bagenda muri ubwo bukwe. Bigezeyo umukobwa icyo yakoze ni ishyano ritabaho. Wa mukobwa wa bashatse w'umukire warangije ishuri, wari ufite za doktora, wari ufite ngo ibintu bikomeye cyane, bigeze aho ngaho umukobwa umunsi w'ubukwe yanga kuza kugaragara ngo ahure n'umuhungu. Umuhungu ategereza mu rusengero, umuhungu arategereza n'ababyeyi be bahagaze aho ngaho iruhande barategereza, baraheba baheba umukobwa. Umukobwa rero icyo yamukoreye, yamubenze ku munsi w'ubukwe, kuko nawe mu by'ukuri ntago yari yiteze kugira ngo ajye ngo ku muhungu batigeze bakundana by'ukuri. So umukobwa rero aramukatira ku munsi w'ubukwe, yanga kuza kwigaragaza imbere y'ubukwe. Ikibazo rero kimeze gite? Umuhungu aranyomboka buhoro atabyiye ababyeyi be kuko yarabarakariye bikomeye cyane, ati murabona kuba nsebye ku munsi w'ubukwe umukobwa mwashakiye akabanyanze, ubu ngubu decision zanjye ni ngiye njyenyine ngiye kuzifatira. Umuhungu rero afata inzira asubira kuri wa mukobwa w'umukene, aramubwira ati ndakwinginze, ndagupfukamiye, hari ibintu ngiye kukubwira bindi bya kabiri byambayeho. Ariko aho ngaho umukobwa yari yamenye ibyabaye byose, araruca barango baza guhura, arabimusobanura byose, amubwira uburyo bamubenze ku munsi w'ubukwe, ariko aramupfukamira ati ndakwinginze, mbabarira, twongere dusubirana. Ubu ngubu rero uko bimeze, umukobwa yanze gusubirana n'umuhungu kubera yuko habayeho ikibazo nk'icyo ngicyo, kandi umuhungu nawe ari guhatiriza ati nta handa azajya kuko amaje guseba ati agomba kubana n'uwo mukobwa. Uyu mukobwa rero niyo mpamvu yasabye yuko twamufasha nka komunote, twamufasha nk'abavandimwe, mumubwire ikintu yakora ese mu by'ukuri kwa kundi uyu muhungu byo gupfa ngo mbese na amwemerere ngo bongere basubirane bajye gukora ubukwe bombi. Umuhungu arifuza kugira ngo asubirane n'umukobwa, ariko umukobwa byamucanze, ntashaka gusubirana n'uwo musore kubera icyo kibazo. Nibi ngibi rero uyu munsi, nawe ntucikwe kunyohereza email niba ukeneye kugira ngo dufatanye kuri iyi channel kugira ngo ibibazo tubikemure mu rukundo. Nawe utaha rero Imana ibarinde aho muri hose. Bye bye.